Okay, bite bite? Manager wa kampani bimeze bite? Reka nze mvugishe umukecuru. Muraho mama? Uraho mwana we. Muraho neza? Oh, ariko mwana wabaye neza. Cyane. Ariko Kigali ni imbyeyi. Cyoca bugufi twicarane mama. Niko mwana wa. Yego mama. Ni ukuri ndabona rwose ukeye, umeze neza, warabyibushye, wahindutse inzobe. Se mwana wanjye, mutunzwe n'ibiki hano muri Kigali? Aho uradikizwe mama, iyo wabonye ka salade biba ari ibyo, iyo wakabuze upfa kurya kareti nyine nta kundi. Salade? Ese mama, nakubwiye salade, dore ko mu cyaro mwana arushye mutakazi. Reka salade se muyibwirwe n'iki ko muzi ibijumba nabyo byanze gukura. Ariko mwana we, none se ako gasalade mwamaye nanjye nkapfa kuryaho nkumva ukuntu kameze? Uruhiye salade wahita upfa kandi bariya abana baracyagukeneye. Yego. Ntabwo wowe wayirya rwose, amaraso inzoka yawe ntiyayimenyereye yaguhitana. Nta kundi mwana wanjye. None se mwana wawe, ubu rero mbona narinje ahangaha, narinje kukwaka udufaranga mu cyaro, byambanye ibibazo, abana barandwaranye, inzara iratwishe, nta kintu muri uyu mwaka nta kintu twigeze tweza mu murima. Ndagira ngo ndere ko n'umwana yabona n'udufaranga ajyana ku ishuri. Mwana wanjye, ni wowe ndari imbere n'inyuma, papa wawe yararembye nawe, nta wundi muntu nizeye usibye wowe. Nyine narinje kukwaka udufaranga mwana wanjye ngo ufashe abavandimwe bawe. Ariko koko naruha naruha naruha. Mwana wanjye, Wowe urukwavu rukuze nkubwire. rwonka abana, ngira ngo urabizi. Urukwavu rukuze bararurya, ntabwo rwonka abana. Eh? Wigeze ubona inkwavu ntoya mu isoko? Ariko se mwana we, Umve mama. ndi uwo kuribwa cyangwa ndi uwo ku Niba umbwiye urukwavu, urukwavu rukuze bagira gute? Bararurya. Niba nawe wumva uri urukwavu rukuze, ubwo utegereza vuba ahangaha baraje bakurye. Yo, nuko umbwiye mwana we. Nuko mubwiye, genda uwo musaza mubwire yihangane, kandi ntanapfa nta kundi azihangana. Abana b'iki gihe kubyarana Gusa napfa nzabagurira isanduku nziza. Ariko nuko nguko mwana kubyara ku iki gihe. Bose. Allô chérie. Umeze ute bébé? Meze neza chérie. Icyo kiko mukumbuye se? Nanjye ndabikumbuye cyane. Cyane. Yesu chérie, ko numva ashaka gusohokana. Ngaho ngwino bébé. Sha, reka nze musohokane mukunzi wanjye, ndumva ngukumbuye cyane. Ngwino, ni ukuri nanjye nari ngukumbuye cyane. Okay chérie, kuko mbona nkugezeho. Iki Yesu we, wabaye keza. Cyane. Nanjye nari ngukumbuye. Mama we, chérie, funga amaso ngukorere surprise. Funga amaso. Ko bitagira vuba chérie. Chérie, buretse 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 buretse, ntuzi ko agapfundikiye gatera amatsiko? Yewe, ngiye gukanura. Oya chérie, nukanura ndivumbura amazi. Chérie, wibeshye ukanura amazi mpite nivumbura. Ngiye kurira. Wa chérie, ngafungura amazi. Wa chérie. Yego chérie. Ni ukuri nagukumbuye. Ako mana chérie. Aka kantu nakumaye. Sister, ndabona warakuze maze. Narakuze kubera ishuri. Amakuru se? Meza. Sha, wabaye agakobwa keza mana Wabaye yanjye. mwiza. Oya genda sha, mwiza se Dore gute? warabyibushye, wiyibagije na cya kijumba cyo mu Oya cyaro. ikijumba se, mbabarira mbabarira, narabirambiwe. Ntiwongere kubimbwira. Warakiyibagije. Amakuru se? Meza. Ejo bundi mama aherutse hano ambwira utubazo tudafatika two mu rugo. Utubazo tudafatika. Yari afite ibibazo birenze. Birenze se gute? Ahubwo nanjye nje kukubwira ikibazo. Ubwo uratangiye we, Ngo ngambwira. naratsinze ariko nabuze amafaranga. Ayi, Imana Kandi ishimwe ko ni wowe watsinze. ni wowe uyafite. Ah, ni jyewe uyafite, njyewe ndakubikira. Yesu. Oya, si ukuvuga yuko ari wowe. Ngaho mbwira. Umva rero nkubwire sister. Njyewe ntabwo ndi ikofi yawe, ni amafaranga yawe mfite. Ariko nyine uri umuvandimwe wanjye. Umuvandimwe? Umuvandimwe se ndi so cyangwa ndi nyoko? Ngaho reka nigendere, ndumva urimo Umve. uranyuhura inabi. Genda ubwire se na nyoko Imana bagurisha urutoki na twa izaguhembe. dusambu twabo. Genda ubabwire bagurishe utwo Ngaho dusambu sawa. twabo. Basi basi seze. Ngaho bashoboye ye, ntabwo koko baba bumva nta soni bafite. Ariko nariyigiye mvunitse ngo nzajya ku ruhare rwo kubarihira amashuri nk'aho ndi se cyangwa nyina. Chéri, bite? Amakuru, chéri? Ko ngukumbuye? Okay, chéri, uriya se ko nshaka ko tubonana? Sha, chéri, ngaho sha, ngwino, ngwino nkubwire, ngwino dusohoke, ndagukumbuye igikobwa cyo. Ngwino kibuno, ngwino, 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 chéri. Chéri, bite se? Cyane nari ngukumbuye cyane cyane. Sha, meze neza, chéri, narahindutse nyine. Mwese ko nakubuze wowe ugira ngo ubigenze? Chéri, ntabwo nita ku bandi, ariko chéri, jya umbabarira uvuge cyane mwumve neza. Chéri, ndirigama nyine no kumva ijwi ryawe. Chéri, nawe meze neza, ariko nawe uba wambihirije. Bakubihirije? Chéri, Gute? uzi ko ngiye kuzagusiga nkajya kwirebera abandi bakobwa koko? Kubera iki? Kuko nakubuze. Wambuze, ndahari, ndaguhamagara, telefone yawe irazimye. Ah, ukanga kunyitaba ngo ndi mu oya. kazi. Chéri, mbabarira, mbabarira rwose muri byawe ntazi ibyo ari byo. Ntabwo bizose. Chéri, ngaho basi tusohokere. Ibi ni ibiki se byo ku mwana wanjye? Ariko mwana, niko mwana we, niko mwana we, ibi ni ibiki? Bigenze gute? Ubaye gute none? Ubaye ute, mwana wanjye? Oya, ntabwo ibi bivamo rwose, ntabwo byakunda ko mwana wanjye, mwana wanjye, nubwo wantereranye ariko njye narakubyaye, mwana wanjye. Ubaye iki? Habaye iki? Ntunsige gutyo, mwana wanjye, ndagukunda. N'iki, mwana wanjye, abaye iki koko? Ibi ni ibiki? Ubundi abigenza nte koko? Mwana wa, ubaye iki? Yu, reka mujyane kwa muganga bagusuzume, ndore ko umwana ikibazo ufite koko. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki koko? Reka nkujyane kwa muganga, mwana. Aho amazina yanjye banyita Debora. Nitwa No Stress. Hola hola, amazina yanjye banyita Fani. Turabishimiye abafana beza kandi turabakunda. Turabibutsa gukora subscribe, murayikora kuri Fani 250. Like, share, subscribe. Mwah, ndabemera abafana beza.